Baramujyana nyine, bamubaza amakuru, baramubwira ngo abaherekeze, arabaherekeza barajyana. Kuva icyo gihe bagenda ntago bagarutse, kugeza na n'ubu ntago turamubona. Kugira ngo byumvikane neza, ni abahe bayobozi niba wari uhari? Nabo ni aba RIB. Ni aba RIB. Undi bamutwaye ejo nanjye nari mpari, ariko nyine babanje baramuganiriza, barangije kumuganiriza sinze ahantu bari bagiye gatoya, noneho bagarutse baramubwira ngo nabaherekeze, baragenda kugeza rero n'iyi saha ntabwo baragaruka. Yego, muraho muracyakomeye nk'uko duhora tubibifuriza mu bihe bigiye bitandukanye. Reka nizere ko amahoro y'Imana akomeje kubagenderera. Nanjye rero ndacyakomeza kubagenderera, cyangwa se ndacyakomeza kubagira hirya no hino mwebwe mutabasha kwigerera, kugira ngo turebe n'iki kijya mbere, kugira ngo turebe ubuzima bw'abaturage bacu bumeze gute nk'uko nabikwemeje. Hari hashize iminsi igera muri ine, mu minsi igera kuri ine nibwo wari wambonye nicaye hano, nicaye ku muryango nyine wa runo w'ino nzu undebaho cyangwa se uri kumbonaho. Twari twaje mu kibazo cy'umwana mutoya w'imyaka 15 ariko wabanaga n'agahinja ke. Nyuma yo kuva ngaha rero, hari abantu benshi mwagiye mutwandikira mutwereka ko mushaka kugira uruhare ku buzima bwe, cyangwa mushaka kugira icyo mukora ku buzima bwe. Niyo mpamvu nanjye nakomeje gukurikirana. Uno munsi ndabyuka ndavuga ati reka ngaruke nyaruke ndebe uko uno mwana w'umukobwa ubana n'uruhinja rw'ibyumweru 3 yaba ameze. Ndahageze rero ntabwo wa mwana mpamusanze, ntabwo mpamusanze. Urugi rurakinze, n'abandi nabajije hano bakeya bambwira ati ntabwo turi kuhamubona, ariko ndashaka kumenya neza yaba ari he, yaba ari hehe. Nawe niba udukurikiye rero ndakwizeza ko uraza kubimenya neza aho yaba yarengeye. Ni Anonymous 250, ngiye ubona hano ndi Rugamba, nizere ko tugiye kubana kandi wamaze gukora subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru zacu mbere y'abandi. Papa mwaramutse? Mwaramutse neza. Usanze rero nawe hano ku muryango wa kabiri, uvuye ku nzu ntoya uriya mwana yari acumbitsemo. Amakuru ya hano ubundi bimeze bite? Amakuru ni ibisanzwe nyine, sibyo uyu mudamu yahageze vuba nga ko yari yagiye nyine kwa muganga kubyara, mbo ageze hano bamushakira inzu bayimubonera hariya, ubu niyo yari amaze iminsi arimo. Mbo noneho mu minsi mikeya abayobozi baza kumusura bamuganiriza ubuzima abayemo n'icyamuteye kugira ngo wenda ajye kubyara kwa muganga, nuko ahanini byagiye bikomeza kugenda gutyo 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 kugeza n'uyu munsi. Yego, uravuze ati rero yari yabanje kujya kwibaruka, yari afite agahinja k'amezi 3 nk'uko yabidutangarije. Umuntu nashatse kubanza kugaruka ku baturage ba hano, iyo mwabonaga umwana uri mu buzima bumeze kuriya, nk'uruhare rw'abaturage ni kimwe mwagerageje gukora ku buzima bwe? Kubera ko ubuzima bwe twashatse kumufasha mu bintu bisanzwe, ibyo twashobojwe twarabimufashije, mbo ariko n'abayobozi nabo kubera ko babonaga nyine afite ikibazo, nabo baramufashije uko bishobotse. Ahanini nta kindi kibazo kindi yagiye ahura nacyo. Ku bijyanye no gutanga amakuru rero, wowe urabibona gute nk'umuturage, kuko hari abana bari kugaragara ko bameze kuriya, bafite ibibazo bimeze kuriya, bigasa n'ibitereranwa, reka mbivuge gutyo, wenda bikaba ngombwa ko rimwe na rimwe usanga itangazamakuru ryabijemo kubanza kuganira n'abantu bameze nka kuriya, akaba aribwo wenda bisa n'ibitumbagira bikagera aha ngaha. Abaturage wenda reka nayo guhita njya ku nzego z'umutekano n'izindi zitandukanye, mpite njya ku baturage muba muri kuri tere, muri kumwe n'abantu bahuye n'ibibazo nka biriya. Wowe nk'umuturage, urumva ari uruhe muhare mugira? Ese hari uburangare ubona mugira? Niki wabivuga? Uruhare tubigiramo, abantu benshi nyine bafite uburangare, nimba ari ukutamenya Imana cyane kugira ngo bayiyegurire. Iyi si rero nayo ikurura cyane cyane nk'urubyiruko, ikarushora mu ibyo bibazo byo gutwara nk'amada mu bintu wenda batakeka. Ariko icyo njyewe nabunganiye cyangwa nabagiraho inama ni uko bareka ibyo byaha, ahubwo bakizera Imana, bakiyegurira Imana, kuko niyo ishobora byose kugira ngo ibarinde ibintu bibi nk'ibyo ngibyo. Hari umubyeyi twigeze kuganira kare atubwiye, kuko uriya mwana turaje nyine twari tuje kureba uko bimeze, ntitubamusanze, atubwira ko yatwawe ngo n'ubuyobozi. Wowe byabaye uhari? Kubera ko bamutwaye ejo nanjye nari mpari, ariko nyine babanje baramuganiriza, barangije kumuganiriza sinze ahantu bari bagiye gatoya, noneho bagarutse baramubwira ngo nabaherekeze, baragenda. Kugeza rero n'iyi saha ntabwo baragaruka. Ni bande abo bantu? Ni RIB. Ni RIB. Hari abandi baturage basanze hano wenda namwe bakababaza uko byaba byaragenze? Oya, nta baturage babajije. Yego, turi kugana ku musozo ku kiganiro twagiranaga. Ino karitsiye umuntu yahita yibaza, ni karitsiye ubona ishyushye, ni karitsiye nyine nk'uko mubizi mu makaritsiye agiye atandukanye ya Kigali hari karitsiye zikunda kuba zishyushye, zirimo ibikorwa bigiye bitandukanye. Ubu nta handi mwaba mufite amakuru buriya wenda y'abana bakimeze kuriya, wenda umuntu akavuga ati bitewe n'imiterere ya karitsiye abana nka bariya benshi barimo hano? Bo urebye kubera ko ahanini nkatwe tuba ducuruza, ntabwo dukunze gutembera cyangwa se nyine ngo turebe nyine amakuru ukuntu biba bimeze. Ahanini rero tuba tuzi kano gace tuba dukoreramo gusa, ahandi hatandukanye ntabwo tuba tuzi imikorere yaho. Ahanini ni uko biba bimeze. Wa mugabo, urubatse? Uracyari umusore? Bimeze bite? Ndubatse. Urubatse. Tugiye gusoreza ku mpanuro ushobora gutanga, ariko izo mpanuro turazijyaho mbere y'uko nkubaza ikibazo kigira gutya. Hari kugaragara umubare munini w'abana noneho bato b'abangavu bari under 17, munsi y'imyaka 15, bari guterwa amada mu buryo bugiye butandukanye. Nk'umubyeyi wenda ufite abana b'abakobwa n'ab'abahungu, urabona ibi bintu biri guterwa n'iki? Ni ibihano biciriritse byashyizweho n'inzego zishinzwe gutora amategeko n'ibihano? Ese ni imiterere y'igihe turimo? Sinzi ukuri kubitekereza. Urabona n'iki cyihishe inyuma ku kuba abangavu bari guterwa inda ku kigero kingana gutya? Njye uko mbibona, iki gihe ni igihe gikomeye cyane, kubera ko iki cyorezo cya corona virus ubona gitumye abantu benshi batekereza byinshi. Kandi ikindi, kuba nta mashuri afunguye kandi nta ibikorwa byinshi birafunze, noneho kugira ibyo bikorwa byinshi nibyo byabafataga bigatuma batajya mu busambanyi nk'ubwo, noneho bigatuma irari n'ibindi byerekeranye n'ubusambanyi batabijyamo. Ariko kubera ko baba bari mu rugo nta kindi bakora, ni ibyo ngibyo ahanini birirwamo gusa. Sinzi rero abayobozi ikintu badufasha kugira ngo bakumire icyo kibazo, kuko nibatagikumira abantu baradushiraho rwose b'abangavu. Abangavu baradushiraho nk'uko ubivuze. Uri umubyeyi, nakubwira ati ushobora kuba warabyaye ibitsina byombi. Ku bijyanye n'amategeko yakatirwaga cyangwa se ku bijyanye n'ibihano byahabwaga bano bagabo na bano basore batera inda abana bakiri bato, abangavu, wowe ntushinzwe gushyiraho amategeko cyangwa gutora ibihano, ariko ufite igitekerezo kandi unakurikije wenda igihano cyari gisanzwe, urumva hakorwa iki? Ngiye icyo nabona hakorwa, nk'abayobozi cyane bajya bakunda kwegera abaturage bakamenya ubuzima bwabo, nk'uku nguku wenda nk'uku baba bari gutambagira gutya mu mihanda gutya cyangwa mu mazu, wenda leta ikaba yababonye ikabakumira hakiri kare kugira ngo badakomeza bagira ubwo buzima bubi. Urakoze cyane, reka tugushimire. Murakoze cyane. Aramutse neza. Yego. Twibwira amazina yacu. Nitwa Ndayambaje Pauline. Pauline, ubusanzwe udodera hano? Iyi ndodera hano. Niba nibuka neza, nubwo duheruka hano nabwo wari uhari. Nari mpari. Umwana rero twaganira uba muri uno muryango mwegeranye, mu nyuma y'iminsi nubwo duheruka hano twari twagiye tuganira ibintu bitandukanye, turaje ntabwo tubamusanze. Amakuru ye? Abayobozi baje nimugoroba kumusura, baramujyana nyine, bamubaza amakuru, baramubwira ngo abaherekeze, arabaherekeza barajyana. Kuva icyo gihe bagenda ntabwo bagarutse, kugeza na n'ubu ntabwo turamubona. Kugira ngo byumvikane neza, ni abahe bayobozi niba wari uhari? Nabo ni aba RIB. Ni aba RIB. Baje ku munsi w'ejo cyangwa baje nyuma? Baje ejo. Uti abayobozi ba RIB baje baramuganiriza, bamusaba ko yabaherekeza, ariko wenda ibyo tunabivuyeho, ubwo bihise byumvikana ko ari mu rwego, ari mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Ndagira ngo mbanze mbabaze nk'abaturage mutuye hano, uriya ni umwana mwabonaga, harimo ababyeyi muri mwe, harimo inkumi, harimo abasore. Ubuzima bwe nyuma y'uko tuganiriye yari yadutangarije ko amara n'iminsi 3 atarya. Ndagira ngo rero tubwire nk'umuntu wakoreraga hano, ubuzima bwe wabonaga bumeze gute? Nabonaga njyewe nyine ateka rimwe na rimwe, abantu bamwe na bamwe nyine bakanamusura, ugize icyo amuha akamwihera, nuko mbese. Uretse rero abakozi b'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, hari izindi nzego mwigeze mubona hano kuva wenda twaganira ikibazo cy'uriya mwana kikamenyekana, wenda z'ubuyobozi, haba ku murenge, ku karere n'abandi batandukanye? Ni abayobozi barazaga nyine, umuyobozi w'umudugudu yaraje n'abayobozi bo ku murenge. Baraje. Baza rero basanga hano nk'abaturage mutuye hano, babasabye iki? Bababwiye ko bimeze gute? Bagiye kumufasha iki niba mwarahindutse? Baramufashije nyine, bamuha icyo kurya, ndetse bimwe byanamugezeho. Nta kibazo yari afite muri ino minsi, baramufashije, yabonaga ibyo kurya n'ibyo kunywa. Noneho ndashaka kugaruka ku ruhare rero rwanyu rw'abaturanyi mutuye hano. Wenda urambwira mu ncamake ku bushobozi bwawe, kuko wabibonaga. Ese abaturage batuye muri kano gace, ino santere ya Kagara, mubona hari uruhare mwagiraga ku buzima bw'uriya mwana? Barugiragaho bamwe na bamwe, baramufashaga nyine bitewe n'ubushobozi bafite bakamufasha, ariko ntabwo ari bose, ariko ugize icyo afite nyine yaramuhaga. Hari ikintu rero bita ku gutanga amakuru cyangwa se ku kuba ijisho rya mugenzi wawe. Byanakomeje kugenda bivugwa hirya no hino, bavuga ati abana bagaragaye ko bafite ibibazo bameze kuriya, hari ukuntu ngo mukererwamo gutanga amakuru. Wowe urabyumva gute? Nyine njyewe sinabona icyo mvuga kubera ko njye nyafite nabivuga, ariko abandi baturage nyine babaye bayimana bayafite baba bakora amakosa, ariko njyewe mbizi nabivuga. Wari ubizi ko uriya mwana Nyine narabibonye ko atwite, ariko ntabwo nzi uwamuteye iyo nda, mbese nta makuru ahagije naba amufiteho. Uri umumama, uracyari umukobwa? Ndi umukobwa. Uracyari umukobwa, ariko ibyo ari byo byose ejo n'ejo bundi waba umubyeyi. Turi kugenda tusoza ikiganiro tugiranye. Nk'umukobwa ejo ushobora kuba umubyeyi nawe ukibaruka, ni ubuhe butumwa urumva ari ubuhe butumwa wagenera abana b'abakobwa? Icyo ni kimwe, ndakubaza ibibazo bibiri. Icya kabiri, urumva ari iki kindi mugiye gukora ku bijyanye no gutanga amakuru kare ku nzego zibishinzwe? Uri kubona ko niba na RIB yaje, ariko yaje nyuma y'uko wenda ikibazo cy'uriya mwana kigaragaye, wenda nyuma y'uko tuganiriye, ariko noneho urumva ari ikihe kintu mugiye gukora ku bijyanye no gusakaza amakuru mbere y'igihe nyine, kuko ijisho rya mugenzi wanyu, reka mbivuge gutyo? Wenda tubabonye bari mu bintu nk'ibyo ngibyo bikojeje isoni, umuntu yabivuga hakiri kare bitarabyara ingaruka ziremereye. Ndumva nta kindi. Mama, sister, urakoze cyane, reka tugushimire. Murakoze nawe. Yes, ngayo nguko, mwabyumvise ibyo ababyeyi dusanze hano badutangarije. Naganiriye n'umusista ukorera kuri ano marembo hafi aho uno mwana yari acumbitse, nza kuganira n'umugabo ucuruza hano. Mwumvise byinshi badutangarije. Nagira ngo nkubwire ngo ibi ngibi nibyo twiyemeje kandi tugomba gukora mu buryo bwiza cyane. Reka nongere nshimire Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha cyangwa se Rwanda Investigation Bureau. Nyine akenshi usanga hari amakuru wenda baba batari wenda bafite, kuko urabizi ntabwo wenda bashobora kugira mu mfuka zose. Niyo mpamvu twebwe turi abafatanyabikorwa nyine, tukomeza kugenda tubana, hakaba ubwo nyine hari aho bagenda bamenya ikibazo kitari kizwi. Impamvu ndashaka kubashimira ni uko bahita babyitaho nk'uko nyine nabo biri mu nshingano zabo. Ndabashimiye cyane. Umwana rero mwumvise ko ngo RIB ariyo yaje kumutwara, cyangwa se Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha aribo baje kumutwara ku mugoroba w'ejo hashize. Ubwo ni ku cyumweru nyine, kubabara iminsi kwa kundi. Urumva neza ko ubwo ari mu nzego z'ubuyobozi, kandi ndizera ko bigiye gukomeza kugenda neza. Rero ndi gusoza namwe mbashimira mwebwe mwese, wowe muturarwanda aho uri, niba uri n'umunyamahanga, hari abari za New Jersey muri United States of America bajya batwandikira bavuga ati ndahangaha, mumpe nimero z'uwo muntu, ndashaka kugira icyo mufasha. Mwese ndabashimiye mu ngeri zigiye zitandukanye, kandi nizere ko tugiye gukomeza kubana muri buno buryo bwo gukomeza gufasha abaturage bacu, abajene bacu, abangavu bacu n'abandi bagiye batandukanye. Nizere ko bizakomeza kugenda neza. Na Rugamba, iyi ngiyi ni Anonymous 250. Reka mabwire ngo ciao, bye, Imana ibarinde.